amahoro y'Imana mwebwe mwese mu gukurikira BTN TV ndi ndahiro Valence Papi ndi mu kagari ka Kabuga mu murenge wa Kiramuruzi akaba ari mu karere ka Kayonza ni mu burasirazuba mu karere ka Gatsibo akaba ari mu burasirazuba bw'u Rwanda nkuko ubibona twasuye wa muryango w'abantu bafite ubugufi bukabije ariko bo bwabo bavuga ko bashaririwe n'imibereho y'ubuzima bwabo ntabatindiye wowe utarakana subscribe kuri YouTube channel ya BTN akaniko kanya keza kugira ngo yikande ndetse uteresha ya kore comment kugira ngo tuzabishingireho mu gukora n'ibindi biganiro bigiye bitandukanye tukomeza kubagezaho umunsi kubundi ntabatindiye rika nakire umutware cyangwa se umuyobozi w'uyu muryango aratangira twibwira anadusangize nyirizina imibereho yabo yene kwa Rwamanyege Alexandre inde Rwamanyege Alexandre Rwamanyege eh nkabano yanikira mu ruzi mu mudugudu wa Kabuga mu karere ka Gatsibo imibereho yange namwe murayireba murahageze murabireba nyine ko nta namwe murabireba uko bimeze abo umuryango wanjye n'uyu aba nabana banjye banduretse ko badahari ubwo rero umugore ntawo hari mfite umuryango w'abantu bangana iki abantu batanu bose ubwo muri abantu barindwi muri aba bantu barindwi ababakurikije kubijyanye n'ubugufi bukabije babari bangahe ni batatu batatu Uravuze uti uko mubayeho uko tubayeho nawe urabireba mubayeho gute kurya guhinga inzu yo turabibona muraza no kutubwira mwabonye umuriro w'amashanyarazi ariko urabona inzu yo nyamuneka hatageze igikorwa cyantazabagwa hejuru ahubwo inyuma aho birenda guhirima no kugira imvura iguye nabi byahirima ubureru dore aho ntuye naha naha singira hepfo inyuma ariye niho ingarukira ubutaka ntuyemo n'ubu ubwo rero kurya dukura mu gasozi noneho n'amasoko yarapfuye kandi najyaga mu isoko nkidoderaga kwita nkabona icyo ndya mu kwirwa ahangaha nice iki cyorezo murakizi uragisobanukiwe sindakibona kuva bavuze ngo tuza ntihazagira umuntu usubira ku muhanda nibera hano mu rugo no mu isoko sinkijyayo abajya ku isoko se bwo barakibona buya ntibakibona ariko wenda bazagikurayo murimo kukirinda mu buhe buryo ku Rwanda rwawe gukaraba no kwirinda abantu kujya ahantu abantu benshi bari nkibira hano mu rugo gusa uravuze uti twatungwaga no kujya gushaka uko twadoda inkweto mu isoko nkahahira umuryango kuri ubu ti byarahagaze ariko hari inkunga zirimo gutangwa n'abayobozi mu nzego z'ibanze iyi ntago urimo kuyibona ntira kugeraho ntabwo irangeraho rwose ubona nuko nguko umugore yagiye guhiga icyo turi burarire agihiga guhingira abaturage ubu yagiye guca akacuru ubu naza turarara turiye ariko ntabona se aho nkuntema igitoki turisambu ngira niye hari gahunda ya leta yo kuboneza urubyaro kandi uravuga uti sambu ngira niyi nta munsi y'urugo yabavuze gahunda yo kuboneza urubyaro ubyumvuye naraboneje rwose naracuze sinzongera no kubyara awi ntabwo nzabyongera rwose Imana izamfashiriza abo ngabo bazakure bibesheho uri mu cyiciro cya kangahe cy'ubudehe nari mu cya gatatu ariko banshyize mu cya mbere uri mu cya mbere none nyuma yaho ushyizwe mu cya mbere wafashijwe iki kuri ubu uri kumwe n'itangazamakuru urasaba iki ndasaba iki ndasaba ubufasha bwo kumfasha nyine nkazareba n'uko n'iyi nzu itazangwira nkashakisha n'icyo kurya
gurita nyine za bibikimfasha umwebwe ntumwe za hari bamwe bajya bagaragaza imbogamizi z'uko abantu bafite ubugufi bukabije bajya binenwa cyangwa binenaguzwa n'abaturanyi babo ku ruhande rwawe ibi bimeze bite nta muntu tujya twinenaguzanya rwose turuzura abaturanyi bara turakundana hawe amubona ngo ampungi uyu ba mungu bo bari hano eh uburero nicyo kikwirika yo kubankunda uyu muriro wawushyiriwemo na leta ni leta baje bashyiraho umuriro bashyiraho buri muntu bamushyiraho urutsinga akazigurira perezida rero atanze intuza njya kabaruri barawurekura no kugura umuriro nkacana gusa biba byakiriye ute ayo kugura umuriro ubwo urayabona nubona bwo bw'isoko rya puye nyine ntabwo nzongera kuyabona vuba ariko ubu ngubu urimo urimo ubu ndacana usibye kuba ufite umuriro unasaba ko inzu yakabaye isanwa muryama mute mbese duhe ishusho y'imibereho yanyu mu buryo bwimbitse kuryama mu nzu kuryama abamwe barya umuhungu aryama ha abandi bakaryama hepfo nanjye nkaryama hirya hano kuri ruda wundi n'ubu buri uri afite imyaka ingahe nakurikiriye umukobwa yari afite 19 iyi nzu igizwe n'ibyumba bingahe ni bibiri n'akandi gatoya kameze nka korodori niko ndyamamo bivuze ngo mushariwe n'ubuzima mubaye cyane ntabwo ari bwiza abaturanyi bagufasha iki leta yigufasha iki hariho gahunda ya leta yadusasirane dusasirane urayisobanukiwe ndayizi dusasirane ntayi hari uryama kuki ndyama kuri matora ariko nawe n'umushinga wa yimpa umwana yari arimo muri World Vision nako ngako ndyamira n'abana bafite matera akareka baryamira ibirago bya kera ese ko World Vision yahaye umwana matera akabaho yiryamira abana bagakumbagana ubwo nyine ni njye babonye yuko mfite imbavu zibabara kubera ko nshaje ubwo babonye yuko mfite imbavu zibabara nyine nuko abana biyorosa baryamira imisambi bakiyorosa iki biyorosa amashuka yavuye ngenda ngura uko mbonye amafaranga nkabagurira mbese umuntu yasubira mu kiragora ibirago barabiretse kereka kuryamira ikirago nyine ikiragoma kiryamira ntimukiyorosa mushobora nko kubona ibyo kurya n'umuryango wawe bingana iki mu cyumweru ubwo mushobora kuryamo kangahe watubwiye ko ubuzima nyuma yaho kino cyorezo cya coronavirus kiziye gusa n'ubwahagaze bitewe n'uko wajyaga mu isoko ukadoda kije cyaje hari umugira neza wampaye udufaranga atuhahire rimwe yanyuhirije aturutse hanze ndaza mahira rimwe ubwo nitwe twari tukirya ariko nabonye byarunduye ubwo nuko ntabwo uzi ibyo kurondereza se nararondereje hasije ukwezi mbese ukwezi ibiryo by'abana batanu na nyina na se urumva atari byinshi ubwo rero nuko niko tubaho muri iyi minsi rero iri imbere ni ukuzareba uko tuzajya tubigenza twarya ibyatsi twarisha nk'inka nuko kuki twanarisha nk'inka nyine kubera iki ubuzima buzaba bumaze kugenda nyine uyu mushogoro ubwo gatoshye umuntu ni ukujya umuntu ashyira mu isafuriya akarya aka ni kamwe mu turere dukunda kweramo ibitoki
nubwo wavuze uti nta sambu mfite ubundi aho ufite naha honyine gusa aha rwose nta yindi sambu ngira itari wavukiye aha ya nimutse hakurya ngiye ahantu mu murenge wa Murambi nza kwiturira inaha aho wimutse nta yindi sambu ufite yo naye nayigurishije ngo irahandi bazanye iby'umudugudu ndahagurisha nzahangaha rero ayo wagurishije rero ukaza ahangaha kuki utaguzemo n'isambu ukagura ikibanza gusa naraguranye ikibanza ikibanza cyahendagaho nari ntuye ntabwo hahendaga ubwo rero ntemera mumva ahangaha ariko hano hazambeshaho gute ibingibi ari ubuhimana izampa amafaranga nkongeraho Niki usaba yaba abakurikiye iki kiganiro yaba n'inzego bwite za leta ikintu nsaba ni ukureba ikintu kinkwiriye bakazantera inkunga yabyo nk'ubu ngubu nk'inzura riba uko imeze hari imvura izagwa n'injoro impitane nk'ubu rero bakabaye bareba ukuntu babingenzereza bakantera inkunga inzika ikazamuka hari ubwo ivirwa aha imvura iguye n'injoro nk'ubu ako ka matora nkicara nkareba hatava inyuma hariya harava cyane umuntu akurebye yabona nko mu myaka ukiri muto ubundi bwo ufite imyaka ingahe umaze igihe kimwe n'ikibwo ubana n'umugore mwashakanye mu buryo bwemewe n'amategeko twashakanye 96 ubwanjye mfite imyaka 51 ubwo wavutse ku ngoma yanjye ya kayibana warize ntabwo nize ariko abana bo bariga ku bungubu bariga uretse ko byahagaze mbere bitarahagarara ubona nk'akamaro k'ishuri ari akahe ko utize ariko impamvu wumvishe ko umwana agomba kwiga akamaro k'ishuri ni akahe akamaro k'ishuri ni ukujijuka bose bazabinjije nkanjye bikunde nanjye meze nk'inka kubera ko ntize gute umeze nk'inka karubu ayawe ubu se sinagera ku cyapa ngo nkisome sinagera hehe ngo menye icyo aho ngeze ubwo se sindi nk'inka bayobora ishuri ni ryiza aba bana bose bafite ubwisungane mu kwivuza bamaze kubishyurira barivuza bivuriza ku indangamuntu yanjye ariko uranasobanutse uravuga uti sinize mbayeho nk'inka kandi tuzibona ubasha no gukoresha telefone aha umuntu wese muri iki gihe telefone azi kuyikoresha iyo bavuze iterambere kuri wowe wumva iki niri niryo ubona ateye imbere kuba mbona telefone yabaga iyo mu biro none nanjye narayibonye numvaga bavugira kuri telefone nkagira ngo ni ibindi bavugiraho sibundi yewe nese ubu ngubu iterambere narigezeho nyine iryo nsigaje ni iryo kuzapfa nta kindi iterambere usigaje ni iryo kuzapfa ubwo gupfa naryo ni iterambere usibye iyi terambere uvuga ryo kuba warabashije kuba utunze telefone ubundi warazibonaga muri biro ibindi bikorwa uzi by'iterambere cyangwa wishimira uti iterambere twagezeho nk'igihugu ni iri icyo twumva noneho twakabaye tugera mu bikorwa by'iterambere cyaba ari iki ni ibihe
niri niterambere bundi se nagiraga umuriro numuhandi modoka ziraza zigaparika hano mubuze mwari kunyura mu gisambu muzi wanje akodere muri hafi hano niterambere mbere rero nta ryari ririho ba umuntu yabonaga imodoka yegereye umuhanda akiruka ngo baje kumufata none ubu rero ni nibyo tebaze kugufata icyo gihe hari umutegetsi nabo bitaga gatete barabumvaga imodoka bagahita bakuramo none ubu niterambere umuntu arabanza kari ikibazo icyo ubona mu bijyanye n'ibikorwa by'iterambere kitaragerwaho waba wifuza ko cyakabaye kigerwaho ni iki amazi amazi nta ntayahari rwose ni ukujya kuvoma ibizi bepfiyo nakaza hari ubu bitekesha ibiryo bigahinduka umukara iyo bitetse igitoki rero niryo iterambere nahangaha dushaka cyane amazi umuntu akajya avoma hafi twagusuye nk'itangazamakuru nta nibwo ari twe bwa mbere bagusuye mubaye ba gatandatu tubaye nk'aba gatandatu niba atari aba gatanu ubona se akamaro k'itangazamakuru ari akahe karahari ariko nk'uwo muntu wanyohereza udufaranga uri hanze byaturutse ku itangazamakuru ngo yambonye ku ntuza ahita anyohereza udufaranga ubu iminsi nsunitse niwe watunyoherereje ubu namwe wenda ibyo ndimo kuvuga hari ahandi barimo kundeba wenda nayo njye bakazongera bakangeraho iterambere ni iryo ngiryo so ngaho gira icyo ubwira abadukurikiye na nimero za telefone ntiwibagirwe kuzitanga kugira ngo udukurikiye ariko akaba agize inkomanga ku mutima we zo kuba yagira icyo afasha uyu muryango w'abana batanu n'umugore n'umugabo ubwo n'umuryango w'abantu barindwi ariko bavuga ko bashaririwe n'ubuzima babayeho ngo ngirine mvugike ngire icyo nsaba abadukurikiye cyangwa icyo ubabwira icyo mbasaba ni ukuntera inkunga hanyuma nanjye nkatera imbere nicyo kintu mbasaba nomero za telefone nazo ndazifite niba ari tigo niba ari MTN nazo nazitanga MTN ni 0 7 8 2 2 1 3 2 tigo ni 0 7 6 1 6 5 3 3 ni izo ngizo so aho iterambere rigeze kuri ubu abantu byaraje turanishimira iterambere tugezeho ariko twabonye imbogamizi z'uko ku bijyanye n'ubwo wabuze ku mibereho no kugenda n'ibirenge mu gihe u Rwanda dushishikarizwa kwambara inkweto hari n'izigura 500 ngo impamvu mu muryango ntabona bakiyambarira ibirenge gutya gusa biterwa n'iki kandi mu rugo ariko inkweto zirahari barazifite barazifite munaraziguze izo bigana zirahari ubwo rero inkweto zo kereka ngewe ni ngewe utajya nzambara ni uku nguku niberaho impamvu utajya wambara inkweto ni iyi ndazambara nka sitara nasitara nkikubita hasi bwo nicyo cyatumye nzireka ubaze nk'imyaka ingana iki utambara inkweto kuva nabaho mpe ubu nizifunze ntiwashyiramo nakarekarekare nasitara rwose nkagwa no ku manywa y'ihangu ntiwashyiramo urukweto ekada ubwo se ku munsi wawe w'ubukwe wabigenje ute nambaye siripa nabwo mvuye iyo ndazijugunye uramutse ubyize ntabwo wakwiga kugendera mu nkweto ngo bikunde zimbizi kereka nzibonye wenda zifunze zinkwira ariko nabwo simbizi ko ntasitara ntabwo rwose nunywa ako kanya
Madamu sawe byubura razambara. Aha razambare. Baba yazina zijanye guhinga. Kuvubayeho mu myaka ufite isaga 50 wenda gukabaka 60. Kire ko munzi nagiye gusezerana nibwo nazambaye za silipo. Usezerana hari mu uhe mwaka? 96. Muri 96. Nje gusezerana kambambire. Kuvugwa kugeza n'amagingo nayo ntiwakoze ibirenge. Reka ntayo nakwambara rwose. Abana bose nta bagukurikije bagatinya kuzambara ngo batagwa. Ntabo barazambara bo rwose bakagenda. Ako njye wapi? So reka utwemerere ubanze utuzengurutse ya nzu yawe kugira ngo n'abadukurikiye bafite umutima wo gufasha. Uramutubonye n'icya gitanduka kiryamaho nabyo ntago byakugwa nabi. Nta kibazo rwose ndayibazengurutsa irahari. Watubwiye ngo harya ngo matoro urambika hasi? Ni hasi. Abana nabo ni ikirago? Ni ikirago. Ubwo abana baryama ku buriri bungana iki? Uburiri baryamaho ni bungahe ku buryo habakenewe na matoro z'abana? Uriya muhungu aryama ukwe nabo bakobwa bakaryama kwabo. Ubu ni uburiri bungahe butatu buri mu nzu hari? Abakurikiye iki kiganiro bashobora kugira umutima wo gufasha bakumva ko bafite inkomanga yuko bagira icyo bafasha uyu muryango. Urumva nimba abana bakiryama ku kirago mu gihe aho iterambere ritugejeje, buri muntu wese yasobanukiwe akamaro n'icyiza cyo kuryama heza. Buriya ngo iyo uryamye neza ubasha no gutekereza neza. Nawe watubwiye uti old vision yahaye umutera umwana mpita nyifata kuko ari nyushaje imba vuzitani nshya. Ariko nako kashaje nsigaye ndyama nkababara. Ukamanya igihe kingana iki? Aha, sisi imyaka igeze muri 10 11. Matora iryamye imyaka 11? Katangiye gusaza rwose kararyamye hasi. Nawe ukabaye umusambi? Ni kimwe na cya kirago navugaga. Byose byabaye kimwe. Ubuyobozi se yaba ubw'umurenge, yaba ubw'akagari, yaba ubw'umudugudu ntago bazi ibijyanye n'imibereho yawe? Umuyobozi utanzi ni uwe? Na gitifu w'umurenge yarahaje areba uko hameze, uw'akagari ahora atembera ha, ub'umudugudu nawe ahora ha. Utanzi ni uwe? Bose baranzi. Kubera iki uri mu cyiciro cya mbere iyo nzu yawe ikaba idasanwa ukaba ukibayeho muri ubwo buzima? Kuba inzu baranshyize mu cya mbere bumvishe ba banyamakuru ba mbere bahavuye bumva ngo nabareze, kandi sinari nabahamagaye, bagira ubwoba banshyira mu cya mbere. Ni uko nguko byagenze. Usibye kukukura mu cyiciro cya kabiri ushyirwa mu cya mbere, nta kintu bigeze bagufasha mu bijyanye no guhindura imibereho yawe? Ntacyo. Muse ni iki? Nta kintu cyahindutseho. Mbere y'uko haza kino cyorezo cya coronavirus habagaho ibikorwa bitandukanye by'umuganda. Ubona ari iyihe mpamvu utahawe byibura umuganda ngo ube wabasha gusanirwa inzu, ubuyobozi bw'amabati unatubwira hari ahasenyutse hamaze igihe kingana n'icyasenyutse? Ubuse ndi mutima wabo sinkurimo nanjye rero sina butse nagenda nkabateraho amahane ngo nimuze munyubakire babireba. Turabona iyi nzu watubwiye ko ufitemo ibyumba bibiri muryamamo n'abana ariko nta gikoni, yemwe nta n'ubwiherero. Ibi bintu nuko atari nkenerwa mu buzima, bigenda bite ku ruhande rwawe? Ndiranje ukwiranje nyine umuntu aka kakuru iki umuntu ashyikiribwa n'icyo akora. Buriyo umuntu yaryamye akabona bukeye yabona n'ubwo bwihira yabona nta wumureba kwiherera nk'ahariya ubwo birarangira. Ikibazo ni uko abantu bavuga ngo urabanduje gusa. Kariya ni kamara kugira ndaza kugasenya, inyuma yaho hari ahandi mfite ikindi kinogo nzatinda nkajya nihereramo. Inzu nicyo gikoni kikaba n'inzu muryamamo? Aya imvura yaguye turategereza igahita tucana hirya gutya, hari ikibambasi bureba cyahirimye hari hasi nyusi no mu ntekere.
ubwo imvura iguye nk'urugero igakuba nimugoroba se bwije atuyitekamo mvura muyitekamo tuteka mu nzu hariye tukayuribu twamara guhisha iki tukayuribu twamara guhisha nyine ubwo ze umuntu yaburara ngo ari mu nzu hariye Ek ari imbabura dushyiramo ibiti tugacana nuko imyotsi ikatwica tukemera so munyemerere tubanze dutembere ibijyanye n'ubuzima bw'uyu muryango twakugize ikiganiro kirekire mutarimo kureba ibijyanye n'inzu turimo kuvuga gusa ashimira ubuyobozi ko bwamutekerejeho akaba kuri ubu afite umuriro w'amashanyarazi ariko se ko uvuga ko inzu ivirwa aya matsinga nagira ikibazo bigahura n'amazi ntabwo ufite ubwoba bwo byakugiraho ingaruka ntabwo hari havirwa aho ntuzire hava inyuma gutya agapande k'inyuma nta biti biri ariko tugenda ujya kwirebera se ino nzu bigizwe n'amabati angahe ngo ni 18 ariho ntabwo yazi si inyazi si wowe yubatse se yari 20 bigiye bigwa buriya dore yari igeze hariya hirya ubwo nyine yabaye nka yanko ni y'umwana ishura dondi mwese akabigase ko nka keza rwose batabona duseka bakagira ngo nuko bishimishije ni ka kabigase ko nka keza rwose yera nababaje ahubwo ubuyobozi kandi burahagera harya ngo abahageze ni bande gitifu w'umurenge yaraje n'uwo kagara arahaza gitifu w'umurenge yitwa nde akareka ntabwo Moses natwe ni umugore si Moses rwose mbona gutyo gitifu kagari wese yitwa nde yitwa kadogo irindi ngori ni kwagira Yesu kadogo umuntu amenya umuntu agiye kurega iki za muntu narega ngo yitwa twagira Yesu umuntu umenya abayobozi nuko byagize bite twagira Yesu Cyprien warubuze ngo umuntu amenya abayobozi ngaruko byagize agiye kurega nta muntu nari nahohoterana nawe ngo tujyanye mu butegetsi niyo butamenya abayobozi mbabona gutyo iyo bampamagaye banshaka njyayo Nagitifu namubonye ampamagaye kujya gusinyira icyiciro. Harya aka ni akarere ka Gatsibo. Ubu se umuyobozi w'aka karere ka Gatsibo we waba umuzi? Mutima. Oye, simuzi. Naho ntabwo ujya gutangayo ikirego. Ndega yendese rwose habaho inteko z'abaturage abayobozi bakegera abaturage bakaganira nabo bakamenya imibereho yabo inteko z'abaturage urazizi inteko z'abaturage abayobozi bo hasi se abayobozi bo hasi inteko z'abaturage ndazuzi abo bo ndabazi nabo mudugudu namasibo bubutura turavugana ntabayobozi se bari babasura mu nteko z'abaturage ntabo ndabona guverineri w'iyi ntara asura muzi we guverineri naramubonye isura ariko sinzi izina rye bakubwiye ko yitwa nta nubwo yigeze yivuga ubwo icyo gihe umubona byari byagenze bite twari mu busabane bw'abafite ubumuga ndumva naza hantu namuboneye nabwo ashize nk'igihe kingana iki ubonye guverineri niba naramubonye gakenye ndumva niba ukaba namubonye ariko bishoboka utagiye kuba gahunda za leta utajya uzitabira yaba inama yaba umiganda inama si inama ibera iheririya ubu nava inanga nkagirayo reka mfite igare rinjyana nambaraga nkigira narashaje umugandazi ubwo najya gukora iki kahora
ubwo se bubabereye iyo muturutiye ririya nazagerayo bivuze ngo rero wiheza mu bikorwa bya leta niyo mpamvu utamenye abayobozi wasanga niyo mpamvu batamenye ko inzu yawe uvirwa aya barabizi baje kuyireba So reka tubanze tutemberezwe n'uyu muryango kubijyanye n'inzu munareba uko imeze ubwiherero ubwo ni hafi ya ntabwo igikoni batekera hanze naho imvura yagwa bagatekera mu nzu mwabyumviye ko bemerera urwaje ngo imyotsi ikaba yabica ariko bakabona icyo bashyira mu nda nk'uko mbibona rero twamaze kugera mu nzu y'uyu muryango wa Rwamanyege. Yes. Nuko bari twamaze kugera mu nzu ndani ya Rwamanyege n'umuryango we. Ni inzu igizwe n'ibyumba bibiri na korodoro. Aha ngaha turi ni muri korodoro akaba ari nayo saro. Akaba ari naho cyumba kirarwamo n'imfura ye y'imyaka. Aryura n'imfura yawe mu bahungu. Nimfura mu bahungu niwe muhungu ngira wenyine. W'imyaka 19. Iki nicyo cyumba cye. Akaba ari naho hanarara ihene sikwatubwiye. Ufite ihene zingahe? Ni imwe yonyine. Ubwi ihene irarana n'uyu muhungu? Irara hepfo ye hari. Irara mu mirambiso ye? Amaye nk'amaguru. So nk'uko mubona rero n'umuryango mu byukuri nk'umunyamakuru mbona ko ukwiriye kuba wahabwa ubufasha ndetse bwihutirwa kuko byaba biteye isoni n'agahinda kuba ari umuryango uri mu cyiciro cya mbere ufashwa na leta ariko kugeza kuri ubu ngubu uyu muryango ukavuga ko usibye kuba waravanwe mu cyiciro cya kabiri ugashyirwa mu cyiciro cya mbere nta kindi kintu baba bari bahabwa kijyanye n'ubufasha inzu nk'uko muriza kubibona hejuru amabati ngo aravirwa Rwamanyege reka abitwivirire imuzingo yewe inzu y'imvura iguye n'ubwo kuburiri urabona amabati hejuru n'intuza n'imyenge Yongaho dore ari dore buriya nta ntuza nta musimara urimo mbega imvura guhiturutse inyuma hari amabati arazamuka kongera kwigaruraho ubwo rero ni uku nguko uburiri iyo imvura iguye ni uku kuba umuntu akaryama ari uku ihise ari ninjoro se bwo ntabwo ufite impungenge z'uko imvura ishobora kuzagwa yaba wowe n'umuryango wawe mukamwahatakariza ubuzima Impungenge z'umuntu arazigira uretse uko ngo narukarakara igwijya imbere igwijya inyuma ahubwo wagira umwaka cyamuhutaza iyi nzu niwe wari wayiyubakiye narizamurije leta impamabati aya mabati amaze igihe kingana iki amazeho nk'imyaka icyenda kano mamaze imyaka 9 muri no mudugudu hano se kino cyumba nicyo cyakindi cyababakobwa ya imbabura ni iyi imbabura ni iyo ngiyo ariko no mu madirishya ndabona n'ubusanzwe ari bibati birimo hepfo none se nyine kuva yubatswe nta dirishya ryigeze rijyamo nabuze ibyambo nyine nuko mwenda yasiba hari ahasigaraho So kuri ubu ndahamya ko hari abantu batari bake badukurikiye ariko hejuru wari wabivuze ubuyobozi urabusaba iki yaba guverineri utazi w'intara yaba ndetse n'abandi bayobozi badukurikiye ndabizi neza ko badukurikiye urasaba iki icya mbere wenda azaza ari bahumba hanyuma bazanginira ikinkwiriye azaze kunsura ari bahumba hari abandi baturage se by'uburuzi baba barafashijwe Rwamanye barahari bagiye bubakira amazu bakajyamo buyiruka inzu yuzuye uretse njyewe n'ingiye busigaye inahangange nyine ngira ngo wenda ubona impamvu wowe utubakiwe cyangwa ngo wowe wakwitabwaho haba harakurikijwe iki
nuko nari mu kitiro cya gatatu nari nifashije mu byo cya gatatu cyangwa cya kabiri cyari cya gatatu banguye mu cya gatatu ese eh ayayayayaya ikicuro cy'ambere kimaze mu gihe kingana iki nta na mezi 5 ndamara bivuze ngo rero no busanzwe haracyari kare ubufasha wizeye kuzabuhabwa harya aba bana bari bose bigaga bari aba bariga hari n'undi taba ariko wagiye kwishakira imibereho w'umukobwa ukurikira uriya muhungu harya uriya muhungu yitwa nde yitwa Nzayisenga Manuel we yarize se yarize yarangije wa gatandatu yanga gukomeza ya yandi yaje ubu ngo yaje ubu ngo na yahe ese kuki yanze se ari gukora ikiza gukorera iki kiri hehe bwa byanze si bwo ngubwo nzamwice nangwe nzamwirukane oye akabyo bora bakabaye namushyira mu myuga kiga kandi kwiga nubuntu nyine mu myuga naramubwiye yabuze ngo yahita mu ngo azashaka azambwire nzamujyane rika twegere nawe tuganire rika twegere tuganire tumuganirize hanze so director wanya tirika tumuganirize hanze munyemerere harya bamwita rika tuganire na Nzayisenga kubijyanye n'imyigire ye ndetse n'icyo yumva yakora kubijyanye n'imibereho ubundi anatubwira impamvu adashobora kuba yakomeza ngo yige 9 ese koko byaba ari ukuri cyangwa mikoro niyo yabuze Rwamanye ntabwo amikoro yabuze cyane nta mafaranga banca yo kujya kwiga zinifomo naziga nkazibona so ndi Ndahiro Valence papi komeza ubane natwe mu kiganiro nk'iki